Yajeho amaraso arimo arakaraga. Hari urundi ruhinde bari kumwe twatangiranye ngo ni Tonto, ngo bamwita Tonto, Tonto Savimbi. Nikobane. Kiririmbisha ibintu. Gofenono. Kiri gushaka kubarabura, bari gutaraka, kumbe harimo n'imbunda. Umugabo amaze kwi cicika, cicika. Cyashaka kurabura abapolisi kandi nacyo kirafunzwe. Uyu mugabo ngo ni Tonto. Dusubiye imbere ho gato bakwereke uyu mugabo atari yahura na wa wundi wambara masike. Byagenze biti aha ni imbere. Mwana yamaje ngo mwibaga banki, twari tuzi ko muri intwari. Munjyane gukamura imbohe. Zigira gutya bakayijyana gukamura. Yewe unabura wakapfa, afite imbunda. Ibyo ni ibiki numva ra? Shh. Mfite imbunda. Isasu, isasu! Imbohe itangira gutorwa. Kandi uyu mugabo ngo ni umunyabyaha mubi cyane, bari bamuzanye kugira ngo amanikwe. Ariko abandi bakibaza batese ni ukubera icyo umuntu bamuvana iyo bamufatiye bamumanikiye yo kuba ubutabera bwaba butanzwe vayo. Kumbe we ntabwo nagutangaga muvandimwe, nagaburiraga inyoni yanjye da. Uyu mugabo afite ukuntu agaburira inyoni yapfuye. Ibyo biraba, gari ya moshi yaziwe, hari abayiteze, kandi gari ya moshi irimo umugabo ushaka gutoroka amabandi. Uyu uko baririmba agakiza k'Imana we nzakagenda. Hari umuntu banyeretse ngo bita ngo nzakagenda, oya, ngo bamwitaga ngo barakagendana. Abantu barimo barapfa, nanjye nkagira ngo ni agakiza, ngo kumbe ni agakoko. Ni ukuri nkuba ngo ugiye kwa barakagendana, avuga ni buriya ni agakiza, yari umurokore cyane. Nyuma umuntu anijya karati reka da, ni agakoko gatera virusi itera sida. Ariko ibyo biraba, amabandi yamaze kwinjira, aba baracyaririmba. Muri aba bavandimwe, bagore, bagabo, nta mpamvu yo kumena amaraso, nta mpamvu y'urugomo. Bahita bamumena akaguru. Twaje gari ya moshi nini yatewe, kumbe abatwaye gari ya moshi babarangije kare. Kiramo umuvuduko, vitesse ya danger. Arangije arahambira kugira ngo ataza kugira n'umuntu ugira ute. That bird gets on a man's nerves. Mwamujye uzi gusaza umuntu ukankurangiza. Kumva uyu nguyu yageze hakuno. Fear what comes. Ngewe ntabwo njya ntinya ikigiye gukurikira. Comes next. Nta kigiye gukurikira, ugiye gupfa ngiye. Wanga ufite ikote ryiza, wambaye neza. Undi nawe. Time has finally come. Igihe cyageze. Windigo, windigo, ntabwo numbaze ngo bisobanura iki, ni indimi z'Abahinde bo muri Amerika nyine ba kavukire ba.